Mu bakobwa Hari alimentation imwe Pierre aho ngaho we hano yararenganye. za Kicukiro. Kandi nta Urumva, nari manyuze nta mvuganire kagura umugati cyangwa se ngirente, nawe hari ibyo bari baje guhahamo hano hafi Kicukiro, ariko Wari ugiye kugira ngo wari ugiye ajye kureba mu moto umugati? Kugira ngo yemere, mumubwire, kugira ngo Umugati yemere urawugura iki? Ajye mu modoka Mureke agende. Nepa tubwire. Urumva? Kugira ngo yemere ajye mu Umugati modoka wa Nepo agende simwemera. Byasabye Yavuye i Rusengo. Masaka. Yaravugaga ati: "Ariko ibyiza by'uyu mugoroba woweretse nkirebera." Undi akavuga ati: "Amasaha." Ubwo rero twari kuri Pierre mu Hanyuma by'ukuri. usiye Pierre, ninde wundi usohoka? Undi ugomba gusohoka byihuse ni Nibizi Ramadhan. Ramadhan rwose, bijyanye n'ibyo yari yanatangaje na mbere yuko zirangira, Yari abizi ko azasohoka. Yari abizi ko azasohoka, yamaze no kuvugana n'amakipe arimo Kiyovu na Polisi. Agomba kujya muri Kiyovu Yigire cyangwa muri Polisi, Kiyovu. cyane Najye cyane muri Kiyovu. Niyo rwose ifite Kiyovu yayibonye umukinnyi mwiza. Pourcentage nini yo kumwegukana, kandi ntekereza Ariko ko ni Nibizi umukinnyi we yari mwiza. agifite igihe, ubwo ni ugusesa. Yewe, ni ugusesa. Ubyumve neza. Yari Yari agifite agifite umwaka. umwaka. Yari agifite umwaka. Gusa nyine ntiyakoresha. Niyo waba uhembwa gute, uri umukinnyi ushaka gukora carrière, ntabwo wakuvuze ngo ndakomeza mpembwe ngo nuko ngifite amasezerano. Cyane. Shaka n'ikipe ukina. Cyane, Ramadhan kandi imvune yaje gutuma binahurana n'uko yaje nta mwanya yabona. Ku mugani, abo banyamahanga bari benshi banasimburana ku mwanya. Ramazani ntabwo yazize imvune. Ramazani yazize gufeka transfer ye yo kujya muri Canada. Murabyibuka invitation yo muri Canada? Yego. Yari Yabikoze ngo agira ngo yongereshe, ngo bamukubite amafaranga menshi yari n'umushahara falsification. mwiza. Njye nahuye n'umuntu wamukoreye iriya falsification, arambwira ati: "Byihore namwana." Ramazani yarigire Canada, arambwira ati: "Ajya he se?" Urumva? Ati, Ubwo rero kandi Ramazani baramubwiye bakamukorera. bati: "Wa mwana we, ibi ngibi ntabwo ari byo, turaguhana." Buriya mu bapadiri nibo bagira akantu ko kubabarira ariko ukanahanwa. Baramubwira ati: "Turakubabarira ariko uranahanwa." Ubwo rero Ramazani Umupadiri Urumva akohereza mu cyagiye rugo bimaze ibyumweru kwanga. 2, akakubwira ati: "Ariko ndakubabariye." Ndakubabariye. Urumva, reka ndebe kandi ibyumweru 2 nzazana Ibe. n'umubyeyi. Urumva bimaze kwanga kuri radiyo yakinnye, mental ntabwo uba uri tayari kuri uriya muriro w'abanyamahanga uba uri ku ruhande basimburana, Kiwanuka asimburana na Omedi na Barafinda yawo ubuze kubera ba Watara, mu mutwe uhita wangirika. Ikindi, muzehe Tarebo ngo yikundira abakinnyi bakeya. Wakomeza ngo na groupe y'abantu bake. Oya, habe. Niyo ko adakoresha. Arashaka Uwa gatatu umwanya. twagiye kugira ngo dukoreshe igihe neza. Undi Uwa gatatu. mukinnyi batekereza noneho we gutiza, kubera ko nawe yari agifite amasezerano, ni Iraguha Haji. Ubwo Iraguha Haji turamutwara muri catégorie ya ba Olivier Muzungu na ba Tuguma. Wayo ngo ajye Barashaka muri kumutiza. arajya muri Marine. Baravuga bati: "Uyu mwana kwita tumurekura, yari agifite umwaka, reka tube tumuretse wenda ajye muri Marine, turebe niba wenda yagaragaza urwego rwiza tukaba Barahiye Imana iri twamugarura." mu ijuru, ninde muntu twigeze kwivuganaho muri Rayon? Uyu mugabo uzi ibintu bya Rayon, Minani. Ntuza Migambi. Migambi. Migambi Minani, Migambi, niba hari umuwinger uri underrated muri iki gihugu, umuntu witwa Haji. Cyane. Uyu Haji umufasha ukamushyira muri ino Rayon, iyi Rayon Sports yari arimo, urabona bino bintu ba Basane bikora bigize, cyangwa bino ba ntuza ba Ive na ba Didier bananiwe. Wala uriya mupetit ni umukozi man. Hari ukuntu nyine umwana ureba ukavuga uti: "Ni ibintu by'imburagihe nyine, yagiye muri ekipi igihe cye kitaragera." Ariko uyu mupetit ni umwe mu bantu APR ikwiye kureberera ikamutiza aho kugira ngo ukomeze yicare. Buriya mu bantu mbona bambabaza cyane bicara kuri benshi, uriya mupetit akeneye playing time, kuko mu myaka 2 azaba ari umuwinger mwiza cyane. Ese ubu Denis Omedi arusha Iraguha Haji gukina? Nakubwira abantu Umushyizeho full trust, ukavuga ati: "Kina." Ukuyemo Omedi ugakuramo n'uyu nguyu Barafinda, bose arabarusha. Ariko Omedi uzajya Uganda ubaze izina Omedi wumve. Babagande bakubwira yuko ngo ari talent yabo ngo Omedi yapfubiye mu Rwanda. Akina cya gipira cy'Abagande, ya mipira bita ngo ni ibi bipira by'Abadage by'ibishoti, ni imipira miremire. Ni imipira Ibintu bitari miremire technical, usanga ari ibintu imipira yo by'ibishoti, kwiruka. bya bishoti ateye Cyane. akajya muri Puskas, nibyo byahabuye One abantu. versus one Oya, yakwera nta imena. mupira. Ni elimina, nicyo kibazo. Ikindi Reka buriya nawe Akina ahantu akeneye buriya kwerimina. ikindi ari Bugande. Ndanabaza Ntabwo abahinga nk'aba APR yagiye ntabwo batunga. akina. APR hari abakinnyi yagiye ikura za Uganda. Njye narebye APR kuva na kera, hari abawinger APR yagize bitwaga ba Vincent Kayizi, bameze nka ba Kiwanuka beza, Ba Dani wa Wagaruka. muwinger ucenga. Dani Wagaruka ba yaracengaga Dani cyane. Wagaruka ba cross, hakaba n'abandi b'ibyo bipira by'ibibaraga gusa bo bahubuhubu bibi, eh? Kuko warabonye abitwa ba Philip Sozi, ntabwo bavuga aba ngaba. Omedi, Omedi ni Waba ugiye igiki? guhuza ibintu. Omedi nta mupira azi. Abagande bamukunda ko batamuhamagara mu kipe Reka nta y'igihugu. mupira. Abavuga ari ko batamuhamagara. Dore ikintu Kandi cyabaye ibe. Kandi ngo yaravetereye mu Dore Rwanda. ikintu cyabaye, urumva kiri ni Izi Bugande ni style ari z'abantu ikintu bakeneye muri cyebwe. rero bitwaga ba Caritas Vita, ni ibintu by'ibigufu byo guhirika gusa, nta Dore ikindi kintu nta cyabaye. mupira ntawo. Dore ikindi Ibintu kintu cyabaye kuri by'ibishoti biri aho, Omedi. nta mupira. Omedi nta gihe kinini twari tumuzi umupira w'Abagande, namwe munabyibuka, yari wa mukinnyi wavumbutse sezi imwe. Nibyo, hariya mu rugo wagira uko bamukinisha, ko buriya na système yakinagamo, yakinaga n'ubundi nk'aho akina nka rutayizamu. Niba munabyibuka, bitangiye kwanga muri APR, hari inkuru zagiye zivugwa yuko ngo uburyo yakinishwaga mu akiri iwabo ngo ntabwo ari buryo aribwo buryo akinishwa muri APR. Ngenda nabyibuka na mbere ya Tareb, hari n'ukuntu batekerezaga kumukinishanya na rutayizamu, bakabakinisha muri système isa nkaho ngo ari 4-4-2, ngo hari uburyo ngo yakina asatira, ngo iruhande rwe hari Kiwanuka, ngo iyo partnership n'iyo combinaison y'abo basore bakomoka i Bugande bose bavuga ururimi rumwe ngo yatuma ekipe ngo ibona résultat. Ariko umutoza aza gusanga nta mibare ukora iremereye, ntabwo ushobora gukora ibitego bibiri muri match cyangwa kimwe, bagero baramwihorera. Ariko nacyo kibazo cyagiye kinabaho buriya muri aba bakinnyi bo muri East Africa, bisaba no kwitonda cyane. None se ninde mukinnyi uheruka kuva i Bugande akagenda akaba inyenyeri? Reka, ntawe. Nawe. Ibaruwa kitubwira wabasoje. Dusigaje umwe. Twavuga kuri Haji, nawe ugomba gutizwa. Nibyo biganiro barimo, bareba ikipe bamutizamo, cyane cyane nka Marine. Hanyuma undi mukinnyi bisa naho byagoranye nawe kugira ngo barebe uko baza kubikemura, ni Mugisha Gilbert. Baravuga ati Mugisha gusoza saison, gusoza shampiyona BK Pro League nta gitego utsinze ni ikintu kibi cyane, uri umuwinger. Urumva, gusoza nta gitego utsinze, ati nubwo twakuvugira wenda kugira ngo wongerwe amasezerano, ariko biragaragara ko statistiques zawe ziri hasi. Urumva, mbibutsa ko uriya munyamakuru wavuze ko Gilbert yatsinze ibitego 10 mu myaka 10 atari byo, ko Gilbert byonyine muri Pépinière yatsinze bitandatu, ava muri Pépinière yatsinze bitandatu, ajya muri Rayon, muri Rayon yari yatsinzemo 4 n'10, kandi muri APR amaze gutsindamo 2. Urumva rero ko yamubeshyeye. Ariko iyi saison asoje shampiyona nta gitego atsinze muri shampiyona, kandi mu by'ukuri yagiye abona umwanya wo gukina. Baravuga bati rero gutunga umukinnyi nk'uwo, ushobora kuba wenda hari ibindi bibazo wagiriye hano, wajya ahandi ugashakira ahandi. Gilbert nawe baravuga bati reka tumurekure, turebe uburyo twazana undi Munyarwanda mwiza uri mu bihe bye byiza akaba yafasha, cyangwa n'abana bari kuvugwa ba Rene n'abandi nk'abo ngabo. Ariko Gilbert nawe baravuga bati reka tube tumurekuye ajye gushakira ahandi, tuzane umukinnyi ufite fraîcheur physique, ufite freshness, ugomba kongera imbaraga mu busatirizi bw'ikipe ya APR, w'Umunyarwanda ufite level nziza kurusha iya Gilbert, ufite upgrade kuri we. Ubwo rero batekereza ko nawe bagomba kumurekura. Urumva ko ni abakinnyi bane b'Abanyarwanda APR igomba kurekura, basanga batatu b'abanyamahanga bakaba barindwi. Ubundi baravuga ko nibarekura Bagiye abakinnyi Ombolenga. 10. Ko bagiye Ombolenga. Barenga na rimwe. Abantu ntibakimwibuka rega, abarumva biba binagoye, wimurenganya. Ubundi agomba kumukurikiza kuri Pierre, ko agomba Wimurenganya. kuzamuka Ombolenga agomba imvi inyuma kugenda. nzamuka. Wimurenganya, wirenganya mwene data. Ombolenga Yabikoze. yaribagiranye burundu muri APR. Urumva rero nawe agomba kumurekura, ni Ubwo ubucabana. Barafinda se bimeze bite? Yabigarukagaho. Nibyo navugaga. Nibyo soreje. Vuga ni Barafinda, baramureba bakabona n'umukinnyi iyo akina yaba ari muri APR, Ibyo byaba ariko barareba bakareba rero. bagasanga nta Njye nicyo statistique. kintu kimbabaza. Harimo abantu muri APR bamwe bavuga bati yakagumye, abandi bakaba bati ntabwo yakagumye. Ariko mu by'ukuri APR, nkurikije ibyo numva yuko ngo izagura abakinnyi b'abanyamahanga batandatu, ubu yamaze kugura uwa mbere w'umuzamu, bavuga ko bazagura umudefanseri central umwe, ubwo bakaba babiri, bakagura abamediyateri babiri, ubwo bakaba bane, bakagura umuwinger bakaba batanu, n'umwataka bakaba batandatu b'abanyamahanga baza gusimbura n'ubundi abanyamahanga yari ifite. Ubwo iyo tuvuze abo bazasimbuza, umuzamu yaje gusimbura Pave, umudefanseri azaza gusimbura Suwani, umumediyateri umwe azasimbura Lamptey, uwundi asimbure Lamine Ba, umuwinger umwe agomba gusimbura Omedi wamugarutseho ko agomba kugenda, hanyuma umwataka agomba gusimbura Mamadou Sy. Hanyuma aba bana b'Abanyarwanda twavuze, aba Banyarwanda bazasohokamo, hari abana b'Abanyarwanda bazabasimbura, harimo nka Rene wa Kiyovu ushobora kuza gusimbura Barafinda mu gihe yagenda. Uko biri kose izaba yiyubatse nigura neza. Gusa nyine uko bigaragara n'uko bimeze, amakosa navuga ngo yakozwe mu kugura abanyamahanga bamwe na bamwe batari beza. Ubu nta gihe wagura abakinnyi bose ngo bamere neza. Harimo flop, Ubu se hari icyizere ariko bitanga ko bazarebe biri buhinduke? Babonemo abazima. Biratanga icyizere ko biri buhinduke, kuko njye ni nazo mpungenge mfite. Birashoboka ko ubu Kuba bwahinduka. barekura abakinnyi badakina, njye ndi pour nabyo, kuko buriya ni nacyo kintu cyica ama ekipe. Kugumana umukinnyi w'ingwizamurongo udakina ntabwo ari byo. Kuba babagurisha bagashaka abandi ni byiza. Ikinyarwanda Ikindi kuri kirakabya. Urumva? Ingwizamurongo. Gutuma umurongo wuzuye. Oya, umurongo wari wuzuye ni ukuwugwizaguza. Kuwugwizamo. Ushatse uvuyeho ntacyo bivuze. Urumva, Ngo kuri ni Rene, kuri ingwizamurongo. Rene ngende pour nabyo. Gucyura Irene ni ikintu cyiza cyane kuri uriya mwana Ahubwo akaba bafite ni bumwe. None se Rene Wazakina. si profile ya Haji? Cyane. Ni bamwe. Adesha, oya. Ni bamwe None se rwose. uraza kureka rega niba aje agiye Umuzanye ngo abanzemo. na Barafinda agiye, oya, nawe yaba Niba ubona abizi. twamuze ngo abanzemo, bumuretse aba ari ahantu akina. Ahubwo njyewe nta Nugera ahantu Yewe, umubanza, namwongera bari playing bugumuze. time. Dore ikintu ryari. Hey. Liga hari Nubwo ikintu nakuzana avuze. Rege nakipinga Haje nkamwongera playing time ahubwo. Liga, dore ikintu gikomeye. Umutoza kumuha iminota. Wavuze ngo Tarebu ntakunda squad nini. Tarebu uko ntumvishe mu bagenda ari Tarebu nta hantu ashobora kujya. Tarebu uko ntamwumva mu Kacira bagenda. birarura. Kare, kare, None Njyewe rero ahangaha uvuye hano uravuga ngo Shyorongi Wasanga nyirimo. ariko nepa afite zandari. Njyewe rero uko bimeze, Mbikubwire neza, APR nta nubwo Tarebu azongera vuba aha. Umva ukuntu Tarebu imeze. ashobora kuba yaramaze no kongera ahubwo yaragiye muri vacances. Umva Tarebu ukuntu bimeze rero. Tarebu baramwemera. None ijambo yafashe turi muri senior officers mess, kugenda byihorera. Nkubwire Ijambo impamvu. yafashe yahawe. Uko Njye bimeze. nivuganiye n'umuntu uri mu Yego, bantu arahari batanu cyane. muri APR, sindi bumuvuge, ariko ni umwe mu bantu banini banini banini. Twaraganiriye, uravuga ngo sinaje, ariko ngemba mpari ibintu bya APR ngemba mbirimo gake gake. Yarambwiye ati: "Koresha ubwenge." Ntuvuga ko yize gutoza yewe. Umutoza atwaye ibikombe bitanu byose by'imbere mu gihugu, uravuga ko atari umuhanga ute? Ndavuga n'iby'imitoreze, ati: "Wenda nibyo bya technique byanyu, twinjire mu ngingo zifatika. Mukeba yarakubiswe, ntiyakubiswe?" Ndavuga ntiyaragaritswe, ariko ubwo aravuga Rayon Sport, aravuga ati: "None se uramubaza iki?" Ibikombe yarabitwaye cyangwa? Kimwe mu Ndavuga kimwe mu niba bintu muri ukina APR nabi, arambwira ati biguhesha gukina nabi amasezerano. ni iki? Kimwe mu bintu muri APR biguhesha amasezerano no gutsinda rero bibamo. Ariko rero Naravuze icyo ni gihe njyewe ntabwo Iremereye umupira cyane. mwiza. Ariko Arambwira ati birumvikana, si no mu bibarirwa he? Rwanda gusa. Bro, None se umva Tanzania mubwire. watsinze Yanga uri muri Simba wakirukana? Umva mubwire. Ariko Barabirenze. igutsinze kwirukana. Umva mubwire. Muzehe Tarebu Tugomba kubyakira gutya. Umva abantu mubwire. twavuze ngo agende, ahubwo Oya. tuzamusaba imbabazi azaramba i Kigali. Nsoze kuri iyi ngingo. Njyewe nsoza kuri iyi Ahubwo ngingo. natubabarire. Ibi bintu byakabaye bisa nkaho bitakirebwaho, cyangwa se APR yifuza kubaka ekipe buri wese yakwishimira umwaka w'imikino ko wagenze. Ntabwo ariko mbona byakabaye bigenda, kuko urazana abandi bakinnyi nibyo, n'abagiye bagiye, ariko uzahore wizenguruka muri iryo zingiro. Ko Tarebu twese twarebe byagezeho n'umufana, tubwizanye ukuri, uri ku kibuga bisaba ko bakomakoma akababwira ati: "Mureke umutoza atoza," ariko babibonye ko ikipe umupira utagenda. Ariko Nushaka uzane nde, Tarebu ari hariya. Nakubwiye ngo umutoza utinya effectif, abatoza bari moderne ni wa mutoza unyine ufite imibare uturuna effectif, ubasha gukina umupira ukabona uragenda. Abakinnyi ba APR, sinzi n'ubuyobozi butabireba ko n'abari abahanga bameze nk'abaguye muri kode. Rugaju. None se bose nuko ari abaswa Hans bagiye Flick bagwa Hans muri Flick kode. yari yari yatwara. Tarebu na Ariko muri Mugarura. Barca aremerwa cyane. Kubera iki? Ararasa Real Reka ibikombe arabitwara. Tarebu ejo nzasesengura imitoreze. Tarebu niba ari ingingo mubona yaganirwaho yo kuba Ejo. yagenda, tuzayiganire. Rwose yagenda mu Ejo byo bakora. tuzaganira kuri Tarebu gusa. Ubwo mu bakinnyi bashaka kujyamo, Reka twinjire muri Kiyovu. mu bakinnyi bashaka kujyamo, dusoza, ku makuru mfite barambwira ko uyu musore witwa Mukire Confiance ushaka kumuvana muri Marine akaza agakina, urumva? Mukire se asanga Mukire bano ba Confiance. uyu muhungu wavuye muri Gasoge nawe uta rega hari Bariya ibintu bariya bari byinshi kugenda byo bajya ku gukora. ruhande. Iyo bari kukuzanira abandi, uri kugenda ujya ku ruhande buriya niko biba. Mukire None se Ishimwe umudefanseri. Abdul, uretse nkubwire, ufite Ishimwe Abdul, wumva uburyo imibare Aba APR iba iteye ubwoba. zamuzana, yabikoze Ifite Ishimwe amakosa. Abdul, ufite uyu wavuye muri Gasogi, ufite Yunusu. Abakinnyi baza muri Uracyegera APR, abanyamahanga. tukabashyira ejo. Ufite Clement. Ufite Clement. Turashaka kujya muri Kiyovu no muri Rayon. Cyokora APR Clement ntarongera. Reka tubabwire bane bagiye kongera dusoreza. Katubishyire ejo. Bane barimo Claude Niyo Mugabo, barimo Kagege, barimo Yunusu, barimo Kagege baracyafite umwaka. Yeah, afite. Abashoje ni Yunusu, ni Clement, ni Claude na Ruboneka. Abo barashoje, bagomba kongererwa, ariko Kagege afite umwaka nawe, barashaka ko yongera umwaka we ukirimo kugira ngo bongere nyine yongereho nk'indi ibiri. So muri rusange abo ngabo nibava muri Egypt, kuko niho bagiye, bagomba kugaruka Mukire bahita barashaka kujya bamukoresha kuri kabiri, by the way. bashyira Bashaka kumuzana n'umukinnyi kuri kabiri. urupapuro ku mukono. Wazanye Didier muri AS Kigali agakina kabiri, wazanye Ntwara Asumani ukamucyura muri Kiyovu. Didier Wateshe narabajije, nziza. Barambwira bati: "Cira birarura." Kandi nabajije mu nzego zibirimo neza, arambwira ati: "Didier aracyari muto cyane, banza umureke, ibyo gushyira urupapuro ku mukono n'ababyihoreye." Nyine numva wanazana Ntwara Asumani. Tujye muri Kiyovu, tujye muri Kiyovu. Kiyovu, Emedi ageze ahangaha. Emedi, ndabona badashaka kuva muri APR, ngo ngire reka nkujyane muri Kiyovu, kuko niyo uvugira. Ikaze mu rugo rw'imikino, umeze neza? Reka mbashimire ku mwanya muduhaye, meze neza cyane, ndaryoshye kabisa. Ni amahoro? Ah, ntabwo ari amahoro, ntabwo ari amahoro. Byagenze gute? Ntabwo ari amahoro, umujyi Byagenze gute? umujyi urimo gutuma duhumeka insigane. Mugize Ni amahoro ahari muri Kiyovu. Ahandi ho byari sawa, tuvuye mu minsi mikuru.